ugeze aho ushaka mushorera hanyuma umuntu wese iteka ryose ahora ye kukimana yigisha abantu bose ifite iyihe nyungu hanyuma impamvu ya mbere imana ibigisha nuko bizi neza kejo hazaza izabyaza umusaruro kuko nta muntu ukora ibyo atigishe sakanagibisha umuntu wese ahora yigarema ndagira ngo umbwire umuntu muri kumwe ubwire ngo ihanganishe imana igukizemo ari kigushaka ihanganishe imana igukizemo ari kimana igushaka iyo yavuze ngo iki yaravuze ngo uwiteka numara kugerageza imana nimara kugerageza ngiwe yo nzaba mu ruganda meze nk'izahabu itunganywe icyo cyinshi yari magambo ntabwo yaba zahabu itarajya mu ruganda reka mabwire mwese muzi umukati ikigaragaza ko umuntu ari kigali nuko ajya umukati nuko ajya umukati kandi na muganga yo arwaye indwara akakubuza umukati burya abaguhemukiye umukati uraryoha umukati uraryoha ariko urebye kugira ngo witwe umukati ari ahantu uce ni ifu y'ingano basekura mu mashini bagafata ifu ikaba ifarini bagashyushya amazi mu isafuriya ku muriro bagashyira mu ibasi cyangwa mu ngunguru bagafata ya fu bagasukamo bagashyiramo n'ibindi n'ibindi hakaza umusore rero ufite ibituza ntabwo ari umunyantege nke ataza kuyipfuza hakaza umusore wari imbati n'ibishyimbo bigerekeranyije uvuka hirya iriya agafata amaboko ntabwo ujyamo yambaye kositimu akuramo agasikana isengeri n'ikabu cyangwa ipantaro agafata agafunyanga agira gute agafunyanga agakandagira agafunyanga agafunyanga ikaba umutima agafunyanga ku buryo arajya agata akajyazamura kigaturuka mu isafuriya cyose kikaza hejuru agifashe gutyo aba yarakaye ashyira ku meza n'icyuma akajya akata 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 adaseka agashyira ku iforomo agacomeka mu ifuro agacana adaseka icyitonderwa iyo umukati uhiye araseka iyo umukati uhiye araseka ntabwo yawurya akiri ku gikati ntiyawurya ari gukata ngo abone nk'urya ubunyobwa ubunyobwa uburya bwo gutonora ukaburya ukaranga ukanaburya waba ukaranze ukanabuhekenya n'ifu ntabwo yakora ikosa ngo aryeho akateho azi ko ari gushyira mu nkwi kuko ntabwo uraje ariko iyo ari gukata umaze kunuka uhiye neza usize umva arawureba agaseka agakanda kumva kahiye agahingura ahahera arya cyangwa akarya kamwe kakometseho ku ruhande kafasheho nikaheraho bwa mbere uyandi magambo rero kugira ngo uyu mukati uribwe ni uguca mu ruganda bivuze ngo ubuzima ni ishisha bw'umuntu yihangana intebe yicayeho ariko iyo imana imuvanyeho burya agira akamaro imana iha umugisha uyakoma reka mvuge iki rero nturenganye utagusura nturenganye utagutumira nturenganye utaguhamagara nturenganye utagusuhuza nturenganye uwo mutajya mugendana ngo mutembera impamvu ya mbere uracyari mu ikaraje uracyari reka ntimunyirarireho ntabwo twakukina aha twese twaguye mu cyaro duhunze isuka tuzi kigali duhunze guhinga imana ni igitangaza isanga twazaremara amaboko tukibagirwa isuka ishyiraho umuganda nta muntu ujya ku muganda ajya gifoke ajya uri mu kwezi ariko akajyayo noneho umuntu uri mu cyaro azi neza ko i Kigali ni mu irere ry'amafaranga uri i Kigali wese i Kigali ni paradizo ni amafaranga ni umuceri ni umugati ni cyo nta kindi azi ko i Kigali ni heza ariko kuko ni heza noneho umva rero umuntu asigaye ku isuka nawe ukajya mu cyaro tumwihenuyeho twari i Kigali amasengesho aba make kandi Kigali ntabwo izaturwamo n'ufite uburanga izaturwamo n'ufite amasengesho murangije kuko ufite amafaranga haza umuhiga none ufite amasengesho niyo abesha umuntu hose ahantu ageze ariko ntabwo amafaranga abesha umuntu ahantu iyo ahageze aragenda kubera imvangirwa byinshi n'amafaranga menshi na siteresi nyinshi akagenda akagura mu gishanga akakubita etaje ati mu nyubahe ndatuye aho nta mafaranga abikoze icyerekezo cy'umujyi cyane kikagonga yanzu akarira nk'agahinja araboroga nk'agahinja akabuze ibere noneho amasengesho uyafite amubesha n'aho atakagombye kuba
bitatu wikururiye rero gusenga byarakunandi amasengesho yarabuze kandi mu cyaro bazi kuri Kigali none mu cyaro nta n'amafaranga ufite weho kandi amafaranga byarwa n'iki n'amasengesho kugira ngo benda buri kwezi ufate umfuko mu Tanzania ushyire ku mutwe upakira imodoka ati nimushyire mama ariko umuceri mwoherereje mama ati umwana wanjye arakabaho ukanyoheje iki umuceri awusimbure n'ibijumba nta muceri uramwohereza nta n'amafaranga umwohereza ubura amasengesho ubura amafaranga ubura n'umuceri uhereze wanyu ubura n'amavuta basi wahagararamo azagukundisha muvukana none niyo mpamvu inama umuryango iwe ntutumire wateza ibibazo araza kugira gute ubu nta kintu tumuziho nta mafaranga afite nta muceri yaduhaye nta n'isukari abone n'agakoto ka 50 nta kintu yaduha kuzi nahanga ni siterese aduhamagara ari kuganya ari kurira n'uwi n'uwa mutiyaje gusa kumuhamagara igare kumutegera nagumeyo twikore inama zanjye inama zikaba ubukwe ni ubukaba ati ntibantumiye ntabwo bakinkunda oroha icyagukundishaga ntabwo ufite uburenganzira batagutumira hari impamvu batagutumira samurangi beshe nturenganye abataguhamagara hari impamvu bataguhamagara nturenganye batagusura hari impamvu batagusura ubwacu turya twayura igikombe dufite mu rugo ni plastique imana yaduhe tuve mu butaka kuko umugisha imana iduhaye igikombe cya plastique abana dufite barakubagana baragikubise hasi kirahogoka kizana inyinya kandi mukarutumwa cyangwa mukara hasi imana igutwikiriye wipanoti ntabwo naguteza abantu mwana wanjye muri ahangaha ntabwo ndakwanwa nawe ngo none se kutasura wagoye reka nzaze gusure nimagira mwaka amazi igikombe gifite inyinya gisana umukara hasi nuyama nkareba uzarenga mitenya mbere ati ndakubonye ntuzagirarire kubera abana bakubagana agakweto bakubita mu ntebe bakajugunya hirya umwenda yambuye awujugunya hariya ati ubwo mbonye muri sabe nyanyagishe mu cyumba ntareba hameze hano ugize ngo mama wangiriye neza udati ceceka byina gake narakubonye iwawe yari ikomeje ufite inyinya ivuze ngo uyu muntu yigaragaje mu gitekerezo cyo yagute kugaragara niki imana ishaka haleluya bivuze iki iyi imana iguteguriye isomo unyumve iyi imana iguteguriye isomo iguha mwarimu uri kwigisha urangije iguha mwarimu uri kwigisha yarangiza ikakurindiramo ikacinzira zose zishoboka utazagira ibikoresho by'ishuri ubura niyo mpamvu umuntu abura y'ubukode ariko akabore akabona yo kurya reka dusenge kuko ijambo ry'imana utaza kunyoshya ninjye utahakure haleluya wabisobanura gute ukuntu abona amafaranga y'ubukode akabona yo kurya umuceri ubu nkagiriza aje ati uratetse nta sono ufite utaragishyura yabahemutse ariko hari ikintu imana ikoze kuko umuntu atinda mu butayu cyane nandika imana izamugeza kanani kamunagura amarira nta muntu wirira kanani aririra mu butayu iyo uteze indege ukajya kanani imana ikuzanira ubutayu wasimbutse ukabwigira kanani ugatunga imodoka ariko ukaba utabantu utatambuka n'umudamu wawe mu modoka muri kumwe muri kwiga ubutayu muri mu masezerano ukagira inzu igeretse wakaba mu cye cyumba n'ikindi cyumba uyu muntu akagira ibiryo umugisha ukaburiwe umuhumuraho akaba atemerewe gutamiraho n'akanya na gato hanyuma yari yari ibisusa bitogosheje arya ibisayote arya ibidegede n'ibijumba akanya amariyeho umutima urazamuka ntiyemerewe kuryaho werwaga imana yamuzaniye ubutayu imuzanira ikanani uzareba kenshi hari umuntu agira agirire byiza arimo akagira ahageze ariko afite igishakwe ahagararanyemo nacyo si uko imana itabizi irabishoboye kuko imana igishyizemo imuhaye imodoka amafaranga imuhaye inzu nye bizinesi afite abakozi abaca n'abajajabzi ariko umwana we iramufashe imugize debiri imugize debiri kugira ngo najya areba umwana uko ari guta inkonda avuge ngo mana wagirije umwana none uko ari kuzasanga imana ati komeza uze ntabwo byose nabirangiza rimwe wagenda ugiye
Imana ifite akantu icomekamo kugira ngo tuzayegere. Abakiraha amen. Uracyahari? Abakiraha amen. Imana ifata umuntu ikamugira umuntu runaka, igafata umwana igafata umwana igakoropa akamubwira, bakajya ku ishuri akamwigisha isano heza, agashyiraho tica w'imwigisha coaching, umwana bamubwira akabifata araho yasohoka hanze agasanga isigaye ku ntebe. Bisigaye hehe? Ku ntebe. Isa akagerageza ishoboka byose, agahamagara abahanga, agahamagara abanyabwenge, indimi zose akazizana.